ndabasuhuje mwese kuba dukurikiye kuko ntimuhwema kudukurikira kuri isheni y'isoko bw'irwahishuwe. Nicyo kintu cya mbere mbakundira kandi nkabakundira niri muri mwe. Imana ishimwe cyane rero. Iyo mbareba namwe mundeba mba numva nezerewe cyane cyane kuko mukurikira ijambo ry'Imana. Ubwashize rero ho duherukana mumaze igihe munyishyuza abatumirwa murabareba imbere zanyu. Abani babandi mumaze iminsi munyishyuza mukavuga atari ko wa mushumba ari hehe, none Imana ishimwe ntibisanzwe yazanye n'urubavu rwe murarureba. Mushonje muhishiwe, nkundira gusa umenye icyo Imana yakoze kuri bo, cyangwa se umenye inzira yagukorera nawe ubwawe. Aba ni babatumirwa muhora munyishyuza, nawe ko nanjye mu gihe mushobojwe sinzabatenguha. Mwamubonye mu buryo bwa mbere butandukanye, mubona muri byinshi, mukunda byinshi byiwe, ariko afite ubuki. Uru rubavu rwo mureba narwo ntabwo rworoshye, ahubwo mfite ikibazo cy'uko azaca ku mutware we kuko afite ibintu biremereye inshuti z'Imana. Gusa ariko umbabarire ntuzamwinyishyuze nyuma, ahubwo ndaje ndaguha uburyo ki cyangwa contact ze, kuko ndabizi numara kumwumva uzamubaza byinshi. Ndaje nziguye kugira ngo uzamukurikire akwibwirire byinshi, kuko urugamba narwanye rw'uyu mushumba mumbaza ni rurerure cyane, ariko n'ubundi ntabwo azasiba kuba biruhande mu gihe data amushoboje. Reka rero mbareke ariko babibwire, nge ntabwo nizimba amagambo, mbaharira umwanya ndetse mubibarize byinshi n'ibindi muzagenda mubabaza. Mushumba naguha umwanya ugatangira wibwira abakureba bano bari imbere zawe, ndetse nurangiza no kubibwira wa presente no rubavu rwawe narwo rubibwire. Umwanya n'uwanyu, murakoze murakagira Imana kandi muhoranisha n'ihirwe. Murakoze cyane bene data, ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Nkuko rero umuvandimwe Aniseti yabivugaga, ninjye ugarutse Harerimana Emmanuel, ninjye ugarukanye ubuki mutamenyereye bw'ubuhura, kuko Aniseti ajya bibabwira nibwo abantu batamenyereye cyane kandi ari bwo buhenda. Rero singarutse mfite imbavu zitabarika, ahubwo zizi igice, ahubwo ngarutse mfite imbavu zuzuye. Nagarukanye rero n'umudamu wanjye. Ubushize nababwiye ijambo ry'Imana, ariko ntabwo nari nigeze mbaho ubuhamya bw'aho Imana yankuye. Rero nararebye nsanga ubwanjye mbibabwiye bitaba bisobanutse neza, byaba bimeze nk'ibihimbano. Nsanga kuzana na madamu ariho twabaho ibintu byuzuye. Rero ninjye ugarutse Harerimana Emmanuel, papa Munyana, umugabo w'abana 4, imfura y'umuhungu kumwe nababwiye, n'abakobwa 3, na wa muhete wanjye nababwiraga nguyu rero namuzanye. Imana ibaho umugisha, reka nawe abibwire. Yesu ashimwe. Ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Amazina yanjye nitwa Umulisa Claudina. Nkuko bivuze mfite abana 4, imfura n'umuhungu, abakobwa ni 3. Sengera mu itorero ryitwa Gabata. Umutware wanjye nguyu twazanye, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye ko impaye aka kanya kugira ngo ntange ubuhamya bw'aho Imana yadukuye, bw'iki Imana yankoreye kidasanzwe. Nkumva si ikintu cyo guceceka, n'icyo kubwira bene data. Yesu aduhane umugisha. Jewe navukiye i Nyamirambo, niho mu rugo niho navukiye. Umutware wanjye twahuye dusengana turirimbana muri korali imwe i Nyamirambo, muri eglise y'Abadventiste Nyamirambo. Ndi umuririmbyi nawe akabundi, ariko jewe nari n'umucuranzi. Ndi umucuranzi, nzi gucuranga drum, gross case, amasembare hariya, ingoma nzi kuzikubita pe. Turabanye muri korali igihe cyashyizweho kigeze, aranshima, dukora ubukwe bwiza, turakimbagira, ubukwe bwera, turabana. Icyo gihe ubukwe burangiye twagiye gutura ku Karuruma, mvi Nyamirambo njya kuba ku Karuruma Ikabuye, ubu niho dutuye. Ndashima Imana ko mpageze yahampereye urubyaro, mfite abo bana twavuze. Rero nivuje gutanga ubuhamya bw'uko narwaje uyu mutware wanjye. Mutware wanjye yarwaye
indwara yo mu mutwe arasara. Twamaranye imyaka 3 ariko ku mwaka wa 4 nibwo yagize ikibazo arwara mu mutwe arasara. Icyo gihe twasengeraga mu Badventiste aho ngaho mu Gatsata niho twasengeraga. Byabaye ngombwa ko nshaka Imana mu buryo bwose, ariko intwaro yamfashije muri urwo rugendo nta yindi uretse kwihangana. Bene data, kwihangana ni intwaro, nanjye ndayikuraga muri uyu munsi wowe unteze amatwi. Ikibazo ni cyiza, ujye ugitsindisha kwihangana. Yarwaye mu mwaka wa 2001 afatwa atarya, atanywa, atanavuga. Ibyo bintu yabimaranaga nk'iminsi 3 atarya, atanywa, atavuga. Yari umucuruzi, yaracuruzaga mu isoko rya Nyabugogo, yacuruzaga imyenda y'abadamu. Icyo gihe asara, iyo yafatwaga akajya ku kazi yagarukanaga nabo bakorana nabo bakamunzanira. Iyo yafatwaga yarakubwiraga ati ngize ubwoba bwinshi cyane. We yumvaga amajwi jyewe ntumva. Agafatwa ashaka gukebuka ngo arebe inyuma, yajya kureba inyuma yarambwiraga ati najyaga kumva nkumva nk'ukuboko kurangaruye, ku buryo niyo yoroherwaga yasigaraga arwaye ikintu cyitwa ibikanu, imitsi y'ibikanu ikamurya cyane. Rero icyo gihe akora mu isoko rya Nyabugogo hari mu mwaka wa 2001 nibwo yafashwe n'iyo ndwara. Tumaranye nk'imyaka 4 tubana, maze kubyara n'umwana wa 2. Icyo gihe rero amaze kurwara iyo ndwara nta kindi nihase gushaka Imana. Mu burwayi bwe ndavuga ibyarangaga igihe yabaga arwaye. Iyo yarwaraga nabivuze ntiyaryaga, ntiyanywaga, ikindi yarangizaga. Ibintu byo mu nzu yarabifataga akabitwika. Natwe twagiraga imiteguro myiza, amasaha yo mu nzu, za kalendare, imitako, akabifata byose akagenda agacana umuriro hariya. Igitondo kimwe akabyuka akakubwira ati ndimo ndakora isuku, agafata nk'ibirahuri byose by'akabati akabitondeka. Namubaza nturagira uti, ati ndimo ndakora isuku. Nahuye n'ibitero igihe kimwe n'inzoka ziradutera mu nzu. Inzoka iraza kubera ko kutarya no kutanywa, ndavuga ntuye umutware azicwa n'inzara. Icyaba cyiza reka nteke ibiryo by'amoko yose, birashoboka ko ari byo uteka nabi, nteke ibiryo by'amoko yose ndebe ko uyu muntu ataza kurya. Yewe natetse inyama nteka n'amafi, nashyizeho ji nshyiraho n'amata, mvuga ngo nanjye ndateguye umugabo ari burye. Mugoroba ugeze ko avuye mu kazi ageze mu rugo, mu by'ukuri yagaragaye nk'umuntu wishimiye ameza ari imbere ye, yigira imbere ngo arye, ariko imyuka yamukoreshaga, uburwayi yari afite ntabwo bwemeye ko arya. Ahubwo nagiye kubona mbona arijimye cyane, arahagurutse ahita ajya mu kindi cyumba. Ajya mu cyumba cy'ahantu hirya cyabagamo inkoko. Twari dufite inkoko 3 hari zateraga amagi, ziri no mu magi. Mageze yagiye yihuta cyane, ahagurutse sigara nsenga. Ndasenga mbwira Imana ni igiki gitumye umuntu yaragize ubwuzu bwo kwegera ameza akaba ategereye ameza akagenda yihuta, buri yagiye he? Nakuye b'inkweto mukurikira nshinze amano ngo ndeba ahantu agiye. Ndagenda nsanga arasutamye ahantu mu cyumba hizo nkoko zari ziri. Ngiye kubona mbona imbere hari inzoka. Iyo nzoka nkabona arayitumbira cyane, ngatangazwa n'ukuntu inzoka itamurya kandi ayireba. Nagarutse nihuta, nari mfite inda. Nza kwibuka ukuntu Abanyarwanda bavuga ngo umugore utwite ngo ntago ajya yica inzoka. Ndasenga mu mutima mbwira Yesu, nigewe mu izina rya Yesu inzoka ndayica, kuko ntago njya ntinya kwica ibisimba nk'ibyo ngibyo. Mu bintu Yesu yampaye ntago ibintu by'ubwoba ntago nkunda kubigira. Fata umwanzuro ko ngiye kwica iyo nzoka. Narasenze maze kwitwikiriza amaraso ya Yesu, nihuta nsubira mu cyumba. Ariko mu gihe ntarajyayo maze gusenga, ngiye kumva numva akubise ikintu. Umutima wanjye ngiye nashimye Imana, ndavuga nta kwintu Imana ishimwe yishe ya nzoka. Ngiye kureba nsanga inzoka ntayo yishe, ahubwo yafashe inkoko arayihirika, ayigiza hirya, ayikura mu magi, ayikubita inkoni ya rakrete yari aho hirya ku ijosi. Agakoko karapfa, amaraso nyasanga aho ngaho. Mbonye inkoko ipfuye ngiye nagize agahinda mu mutima, atari uko mfushije itungo, ariko navuze ni Imana, hakabura gupfa inyamaswa hagapfa itungo. Narihuse njya muri saro mbwira Yesu nti iri joro nige nawe untabare. Kurara no mu nzira irimo igisimba ni ibintu bitoroshye. Nagiye mu cyumba ndasenga, mbabajwe n'ukuntu inzoka itapfuye hagapfa inkoko. Njya mu cyumba ndaryama, ngo mare kuryama nagiye kumva abacyagikururuka kiraje n'inyuma y'igitanda. Ndabyuka mu mbaraga ndasenga mbwira Yesu nti Mwami Yesu, nubuye amaso ndeba ku ijuru, kuko zabimbwira ngo gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Wambabarira ukamfasha
muri iri joro iki gisimba aho kinjira aho ndyamye kinahasohokere mu izina rya Yesu. Ndibuka ko nari namaramaje numva afite kwizera n'imbaraga mpita ngo umurisa ndaryamye. Nahise ndyama numva ko ibintu mvuze Yesu ari bubikore, nanaryama ntuje. Igitondo yabyutse yorohewe, afata urugendo asubira mu kazi. Amaze kujya ku kazi agitirimuka, ngiye nagiye kubona amaso yanjye mbonye ya nzoka. Iyo nzoka yariho isohoka ishaka kujya imbere yanjye hanze, hari umwana wiryamiye no ku kirago, nanjye sohokanye imyenda nari mfite ngiye gufura, nkubise amaso inzoka, narayifashe nagaho ya myenda ngiye gufura, ndenga imyenda ndagenda ndamira umwana kuko iyo icyo gikuruka cyari guhita kimugeraho. Ndavuga nti inzoka we, umuturanyi wari uri hari ahinga ruguru y'urugo aravuga ati hama aho ngaho nze nyice. Iragenda ihita izamukira mu kizingiti cy'urugi ijya aho ngaho mu mwobo wari uhari. Uwo muhinzi araza arambwira ati jya ku muhanda hari ahantu inka zataye amasu yazane dushyire muri uyu mwobo. Inzoka yicwa n'umunuko w'amase y'inka, ayishyiramo. Hashizeho iminsi 3 koko numva icyo gikururuka kinutse inzu yose cyapfiriyemo n'ibyo, ariko nshima Imana ko iyo nzoka itandiriye umwana. Mu gihe yabaga acecetse, yarwaye yaragabaga acecetse akangiza. Igihe kimwe iwacu mu rugo haba ubusitani, tugira jaride nini cyane, yarakugendeye azinduka ajya ku muturanyi. Aramubwira ati ntiza umuhoro. Amwaka umuhoro arawumuha, ariko yarazi ko ari umuntu muzima, nkuko abamubonaga ajya ku kazi afite ukuntu yajyaga ku kazi akahirirwa, we yacurwaga n'ubwoba bwinshi cyane agize bumufashe. Aragenda atira umuhoro barawumuha, yaje ahera kuri ya jaride. Ibinyomoro twahingaga ashira hasi, ndabashyira hasi byose. Indabo arazikata, aca mu gikoni afata umunyu, naho yagendaga akuye umunyu, aho yakuraga igihingwa kiranduye yahitaga asukamo umunyu kugira ngo icyo gihingwa kitazanagaruka. Ndabireba ndabyitegereza, ndeba ukuntu ubusitani bwangiritse, ndabanza ndasenga mbere yo kumwegera, nitwikiriza amaraso ya Yesu, mbwira Yesu nti merekeza kuko ngiye kumwakuriya muhoro. Ndagenda mugeze iruhande, agira amakenga arankeka. Amaze kunkeka ndamubwira ariko ahantu habaye heza cyane, na bya bihuru bivuyeho, na ya mibu ntizagaruka. Noneho yarandura nk'igiti cyangwa ururabo, agahita afata umuhoro akawushyira mu kwaha kugira ngo ntaza kumwaka. Nawe reba imbaraga zo mu kwaha. Narasenze nti Mana mu izina rya Yesu uyu muhoro ndawumwaka, imbaraga zo mu kwaha nawe urazumva. Mpita nkuramo umuhoro, ngenda nihuta mu abaturanyi, ari nabwo bahise banamenya ko yagize ikibazo mu mutwe. Ndababwira niyongera gukomanga baka ikintu ntimukimuhere, Gabriel mfite umurwayi, ntiyararwaye. Icyo gihe byari ibintu bikomeye, bwo imodoka mba ndayihamagaye. Nagize Imana yaramfashije, namurwaje ntafite ubukene pe, nari mfite 300 mu nzu. Nkahamagara ivatiri kazi gahita imujyana kwa muganga. Turamujyana akagenda akamara icyo cyumweru cya 2 Ndera, akazabona kugaruka. Iyo yagarukaga nanjye yagarukaga mpumetse, ariko namenya aho basengera, namenye ubunaka. Mbese nafashijwe no gusenga muri ubu burwayi bwe bwose. Imana yashyigikiye kubwo gusenga. Igihe kimwe rero avuye Indera araza, ageze mu rugo mbona ibintu byahinduye isura. Nari uwo kumukingirana. Nasengeraga abana, ngafata ibikoresho bikomeretsa, umuhoro, icyuma, ikintu cyajomba, imfunguzo z'inzu, byose nkabihisha. Ubwo nkabihisha kugira ngo bitamukomeretsa. Umunsi umwe araza nabihishe, we yavuganaga n'imyuka, areba ntareba. Umuntu urwaye izi ndwara zo mu mutwe aba areba ibintu utareba, akavuga ibintu wowe utazi. Igitondo kimwe ari 3 arambwira ati hano hamanutse abasirikare, ati baciye inyuma y'urugo, bagiye mu rugo rw'umuturanyi aho hepfo. Nagiye mu idirishya numiramo ndeba, naje kumenya ko Satani yandagiye bigeze kure, kuko navuze mu izina rya Yesu abasirikare binjiye ku muturanyi ntibasohoka. Naje kugarura ubwenge, menya ko arimo areba ibintu ntabona, nari ntarakizwa naramenya no gusenga. Ndapfukama mbwira Imana yo mu ijuru dukize iki gitero. Abana nabaryamishije ku manywa, maze kubaryamisha babyutse saa 9, mbwira umwana umwe ntariko jya mu kabati mu nzu nzanire ikiyiko mbakorogera igikoma, hari nka saa 9 mubashe gufata amafunguro. Aragenda ageze mu muryango yitegeye Sara, ngo abone inka nini iri hejuru y'idirishya. Araza ati mama, ati mbonye inka nini cyane hejuru y'idirishya. Akuruye tiruwara cya angakuremo ikiyiko ngo mubika abonamo icyugu kinini. Yaragarutse arambwira ati sinsubira mu nzu, nibigenze bite? Ati mbonye inka nini, mbonye n'icyugu kinini mu biyiko. Navuze nti ishyamba si ryewe. Ninjiye mu nzu kwizana cya kiyiko, nta nubwo yabaye kigifasha, ngo yakubitaniyemo n'icyugu, nta n'icyari kirimo.
ngenda nsenga ni mu izina rya Yesu, nanze kubona abadayimoni, nanze kubona imbwa, nanze kubona ibyugu, ninjira aho hantu mpageze ntabyo nabonye. Byabaye ngombwa ko mbona ko urugamba atari rwa rundi, mfata umwanzuro wo gusengera abana banjye, ndabasengera mbatwikiriza amaraso ya Yesu, nsaba Imana nti Mana yo mu ijuru mbabarira imyuka itera umugabo itazamfatira abana. Uko niko naje kumenya ahantu basengera hitwa mu Itunda Kabeza. Ahantu hari wabo abarebeka mu cyumba cyabo narahasengeye, ndahasengera nyihinjira umwuka w'Imana avugana nanjye ati urwaje umugabo abadayimoni kandi azakizwa no gusenga. Icyo gihe babimbwira nari nkiri umudventiste cyane, nari narabajya mu barokore nkajya mvuga ntari Mana ubu Imana izamukiza niyihe, aba babimbwira se bazamusengera urugo rw'umusazi ko nta muntu urwinjiramo n'abaturanyi batahagera ngo atabiterera n'ayo mabuye. Nuko bambwiye batazakizwa no gusenga, ntangira kwibaza nese bazasengerwa nande, ariko nkomeza kwikomeza ku Mana. Igihe kimwe nari mvuye Indera kumujyana kwa kumuhambira amaboko ugahambira amaguru, tukamugeza kuri taxi voiture kamujyana, ndi mu nzira musizeyo mvuga nawe niri joro nagenda ryama nsinzira, ngo ngere munsi y'urugo mpura n'umukozi w'Imana ntabwo nari muzi. Arambwira ati mama ati hagarara wumva uko Imana ivuze. Sinari nzi ko ni Imana ivuga, ariko nari ntagiye kubimenyera mu cyumba Kabeza aho nasengeraga. Arambwira ati iri joro Yesu arakubonekera. Ntangira kuvuga ni mu izina rya Yesu, ahubwo rero ya myuka n'ibintu umugabo abona ni jewe uza kuza kubibona. Ngira ubwoba bwinshi cyane. Ati ku isaha ya 9:00 Yesu arakubonekera, arahagaze ku kagezi yambaye ikanzu yera, atarabaje kukuvurira umugabo ibibazo, ataramukiza. Nagize ubwoba ndamusubiza nti ni mu izina rya Yesu ibyo bintu uvuze ubimbonere. Sinigeze mbyizera. Ndataha ngo ngere mu rugo, murumuna wanjye yararwariye ku Kabusunzu, yavuye mu bitaro aje mu rugo, ahageze nti uzibibaye ati umurwayi ni koko mugejeje Indera, ariko muye n'ikindi kibazo. Umuntu arambwiye ngo iri joro nanjye ndabona Yesu. Ndamubwira nti ndinde wo kubonekerwa, reka tujye inama. Murumuna wanjye yari umukatolike, reka dusenga Imana. Mbaza umukozi ntiwahishije ati cyane, bari batetse rwose agatoki keza karimo amashaza. Ngira murumuna wanjye ntitubwirize nk'umwami Dariyo, tugiye gusenga Imana yo mu ijuru kugira ngo ujye ntaza kubonekerwa. Ndinde wo kubonekerwa n'Imana, nabwirwa n'iki ko ari Imana ije cyangwa ari yamyuka umutwara ajya abona ije kuntera ngiye mama munyana. Mba ndashima Imana yo mu ijuru ko nasabye Imana ikanyumva, niko na Zaburi ivuga ngo mu mubabaro wanjye nambaje Uwiteka, nanjye rero nambaje Uwiteka kandi nabonaga nsubiza. Turasenga ari umukatolike nawe mbwira nti turabwiraje nka Dariyo kandi ibiryo bihari, senga Imana. Twari babiri kandi yari yivire mu bitaro afite intege nke. Ndamubwira nti banza usenge. Aratangiye murumuna wanjye araririmbye ati ndagiwe n'umushumba mwiza uhoraho ntacyo nzabura. Numva ko karimbo ni keza. Arangije arasenga isengesho rya gikarismatike, arasenga numva arasengera umurwayi, numva aransabira imbaraga, numva iryo sengesho rigeze. Avuze ngo amena, njyewe nabuze icyo gusengera kuko numvaga ibintu byose birangiye. Navuga nti zana Bibiliya dusoma ijambo. Narambuye Zaburi ya 23 ivuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Harakomeza ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Nageze aho mitandekera. Ndamubwira nti mwene dareka nkubwire, ubu tuvugana ijambo rirambwiye ngo sinzatinya ikibi cyose, ninjye ubwoba bwanyishe. Ntiburanyishe kuko muye n'umuntu arambwira ngo ngiye mama munyanira ijoro ndabonekerwa. Ntindinde wo kubona Yesu, ntimfasha dusenge. Yitwaga Fifi. Ni Fifi, ntimfasha dusenge ngewe iri joro ntabonekerwa kuko sindi buze kumenya niba ari Imana ije cyangwa yamyuka. Icyo shima Imana nuko iryo joro ntabwo nigeze mbonekerwa. Icyo kintu gishimiye Imana cyane, ariko ibyo bintu yo mbyizera byari kumbaho. Ariko nabwiye Imana nti Imana, hari icyo ngusaba. Nararisenze turi gusengana murumuna wanjye, iri joro ndagusaba ngo mbabara no kubonekerwa. Ubundi marayika w'Imana niyo yamurekera yazaje kumbwira iki? Icyambwira kiri hirya y'ijambo ryawe cyaba ari ibinyoma. Ariko gereka ngira icyo nkisabira, mpa gukurikizwa ibyanditswe byera kuruta kumbwira ngo ngiye amamunyano aza kumbonekera. Ndinde wo kubona Imana mu maso na Mose atarayibonye. Imana ndakwingize sinshaka kubonekerwa iri joro. Kwa kutabyizera kuko sinabibonye, niko kuntu byagenze. Subiye inyuma gato ya kwitangiro, ntago navuze ukuntu yafashwe agiye i Nyanza. Yari ari kumwe n'abandi basore bakoranaga mu isoko Nyabugogo, bahitaga muri Amerika aho bacuruzaga imyenda myiza y'abamama. Bajya i Nyanza, ngiye kubona mbona atashye imbere y'igihe, ngo hari mugenzi wabo bari bagiye gukura ubwatsi. Nuko ngiye kubona mbona aje imbere y'igihe, ntese kutashye kare byagenze gute? Arambwira tuzi byabaye nti ati abantu bose bari kwikora mu mutwe bakikora no ku mazuru. Nti ati na shoferi yabikoze na konveyeri yabikoze. None ikintu cyanyereze ko nshobora kuba ndi kumwe n'umuntu wasaze warwaye mu mutwe,
yarambwiye ngo nako kana uri konsa kari gafite nk'ukwezi kumwe ngo n'uwo mwana uri konsa ngo arabikoze ngo ubwo nawe akoze mu mutwe akora ku zuru ahise mvuga nti umuntu ashobora kuba yasaze noneho ubwo ambwira ati abagenzi abapasaje mu muhanda abantu bose barimo barakora mu mutwe bagakora ku zuru naravuze nti ibi ni biki byateye Imana ni ishyaka ryadutse mu gihugu se rikora mu mutwe no ku mazuru naramenya ko umuntu yasaze ambwira ati nako gahinja uri konsa karabikoze naravuze ni Imana umbe hafi kuko kubigaragara umuntu arasaze niko kuntu byagenze shimye Imana yabanye nanjye muri urwo rugendo reka mvuga ukuntu naje guhura n'undi mukozi w'Imana umunsi umwe nari mujyanye Indera mugeje ni imyaka 7 yarwaye urumva ubwo ni mu mwaka wa 5 cyangwa wa 6 igihe kimwe musize ku bitaro Indera nta wagemuraga icyo gihe nta n'urwaza nuko umusigaye kwitahira ndaza ngo ngere mu rugo ngenderwa n'umukozi w'Imana ntabizi nago nari nzi ko haba abahanuzi umuntu w'umugabo aturuka mu Kove azi wacu araza arambwira ati Yesu ashimwe nahimbaza ati Imana intumye hano kandi ndarara ntiye ukarara hano ntari kubere nkamwe muturuka he ni iki kibabwira ko ngewe najyanye umugabo Indera ngo mubone kuza kumvogera bigenze gutarambwira ati ndarara hano Imana yantumye nca bugufi ngo numve ubutumwa arambwira ati kuri ya saha ya 9 ujye usenga Imana nibwo yambwiye iri buze kumpa ubutumwa bwo kuguha ndavuga ni nta kibazo ambwira ikintu gitangaje arambwira ati ntumpe n'icyumba cy'abashyitsi ngewe ndarara muri salo ayiwe ngo hafi y'icyumba cyahurara naravuze ntuwiteka Imana ndagushimira yuko ntari ikiragi ubundi uze kumpa ubwenge kuntabara n'ukwawe nzanye matora nk'uko ambwiye musasiye muri salo iruhande rw'icyumba cyanjye icyumba cyanjye nta cyari gifite urugi ariko serire yarapfuye maze kumusasira aryamye nagiye ku cyumba mfata urugi ndasenga bene da nawe ujye wigererayo nafashe urugi ndarusengera ntiwarugiwe mutwikirije amaraso ya Yesu mwami wanjye hahagarike marayika ukomeye kuko sinzi ikigenza uyu mugabo ijoro ryose nanjye ndumva ashaka kuryama nkizigura kuko Uwiteka mbereye maso nkuko Zaburi bivuga ariko ndakwinginze Mana uyu mugabo nagira icyo ntwara ntiyinjira aho ndyamye niba ari umugambi wawe 9 umbyutse ku isaha wavuze ndaryama ndashimana ko naryamye amahoro 9 igeza yarambwiye ati ubyuke uzumbyutse sohoka mu cyumba cyanjye ndamusanza aho ari ndamubwira nti Yesu ashimwe atahimbazwa arabyuka aricara arambwira ati ndabonye ntubonye iki ati je sinzi umutware wawe n'umupapa yari afite abana bane gaturutse mu Kove nubwo muheruka uwo munsi sinongeye kumubona ati Imana inyeretse umutware wawe ni umugabo ufite amasoso ati w'imibiri yombi ati kandi w'urubavu rutoya ntiyego niko ameze ati ngiye kubona mbona yambaye kanzu yera yimeze wenda nk'ibishura by'abapadiri nticyane ati yo kanzu ibiguruka byose ama insecte yose imibu amasazi bikona byari biriho biza bikamunera yakanzi kajya amataje ati nibyo mbonye ati ngiye kubona mbona hirya ye hari utuntu tw'utuziga buri kaziga kakamo umuriro mbaza Yesu ngo ibi ni ibiki Yesu arambwira ngo abantu bose bazi uyu mugabo n'iriya myuka iri kumunera y'abadayimoni barimo baramusengera ari abasilamu ari abakorana nawe Nyabugogo ari mu badventiste abantu bose bamenye ko Manuel yagize ikibazo barimo kumusengera ati mukanya gato ngiye kubona mbona wa muriro twatuziga babaye ikoraniro rimwe baba abantu benshi hagati yabo hakamo umuriro uratumbagira umwotsi wawe uraza ujya ku ikanzu ya wa mugabo tingiye kubona mbona ibizinga byose bishizeho kubera umwotsi ati ijwi ry'Imana arambwira ngo uyu mugabo agiye gukira kandi azakizwa n'amasengesho ntameno ati Imana impaye isomo muri Yesaya ati Imana yambwiye ngo ningusomere Yesaya 48 umurongo waho 9 narahakunze mafata mu mutwe kuko n'ubutabazi bwanjye haranditse ngo ndagirira izina ryanjye mbe ndetse kubarakarira ndagirira ishimwe ryanjye nkwihanganire ne kugukuraho dore ndagutunganije ariko si nk'ifeza nkugeragereje mu ruganda rwo kubabazwa kubwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa n'icyubahiro cyanjye sinzagiye undi amina maze kumva iryo somo numvise umutima ugiye mu nda ndavuga ntese Mana burya niwe uri kungerageza ni wowe Uwiteka unshize mu ruganda rwo kubabazwa ibi ndabyikorera tu nambara imbaraga zo guhangana n'ikigeragezo cy'Uwiteka ancometse mu ruganda rwo kubabazwa numva iryo somo riranejeje kari Imana iri kumbabaza atari shitani cyangwa umuntu ukundi ndavuga ngo nkugeragereje mu ruganda rwo kubabazwa disoza avuga ngo kubwanjye nzabyikorera ndabyakira umugabo bwake yataha none umunsi wa none ntabwo nongeye kuza kumenya uriya mugabo ahantu anyuze murumuna wanjye yigaga muri University Remera muri Kiye babaga baza amakuru ko umugabo akunda kurwara yakundaga kurwara buri kubunana akaba yasaze buri kubunana akazi ntagakozwe buri kubunani yabyukaga yaceceza atavuga atarya atanywa nuko
n'umunange aravuga ati ariko dutangirize abwira mugenzi we ati turare mu masengesho bamanutse ari abakobwa nka batatu baragenda bajya mu buvumo bw'ahantu ngo mu bibare barasenga bati tugiye gusenga kuko uyu mugabo dutangirize arwara ku bunani twebwe dusenga atarafatwa basenga Imana ijwi ry'Imana riramanuka ribwira umwe muri bo w'umuhanuzi ati hamagara mama Munyana umubwire ngo nguhaye ubunani ku bunani bugeze yarampamagaye arambwira ati Imana iguhaye ubunani nubwo ni za nkoko n'amashaza numvise ubunani bwo mu mubiri na za fanta Imana impaye ubunani ahubwo noneho ku bunani nabonye agashya ubwo ariko yaramubwiye ati ihute karuru umugende umubwire uko Imana ivuze nari naragira na telefone icyo gihe noneho mu gihe ari mu nzira za karuru maturutse i Remera aje kumbwira message y'Imana noneho n'umukozi wo mu rugo nayo ifite umwana wariraga abandi bana nababyuka yasaze ngiye kubona mbona byukanye inkona arimo arakubita nese urimo uragira ute ati ndakubita umuturanyi kanaka ni koko sati atafite utubindi tubiri arimo araduhuza ati nkumva ndahiye ati kandi turiya tubindi turimo amagi ati reka mukubite agakubita ndababara mbwira Imana nari kuwite wiyemeje kumva ubunani bubi nyiri kwibaza gutyo muri munange barakomanza atumva ko Imana intumye ngo nkubwire twaraye imbere yayo Imana yambwiye ngo iguhaye ubunani ntarikoye ubunani n'umukozi wo mu rugo yasaze nyibivuga yari ari mu busitani ahantu hirya kuko dufite jardin nini cyane abonye ntambutse arandembuza ngenda musanga ngiye musanga acira isiri kandi sinzi kuvugana n'ibiragi arambwira ati zana ikaramu ninjira mu nzu nzana ikaramu nibagirwa urupapuro ndagenda mugeze imbere aranababara cyane ko nzanye ikaramu ridafite urupapuro hirya ye hari ururabo rwiza ruteye nk'insina rumeramo ikirabo gitukura ashikuza ikoma ahita yandika isengesho amina arandika ngo Uwiteka Imana ngo nyibukira akantu gato keza naba naragukoreye ngo nkureho iki gisuzuguro cy'abadayimoni ngo nzi ko utibeshya ngo ngusenze nizeye mu izina ryera rya Yesu amen amaze kwandika amen ashyiraho n'akadomo arangije arampamagara arandembuje nari ndi mu gikari arandembuza musanga ahantu nko muri metero 10 yarara ati soma kajya ncira amarenga ntiyavugaga yari yarwaye ibimugirikira ajya atavuga ati soma ayoberwa ibintu ambwira agaca amarenga ati soma tugeze aho ndasoma ntimwami Yesu ariko ntarasoma arambwira ngo mama Munyanti ngo ni hehe ngo handitse ngo twemererwa ko inyoni zitwarikaho ngari zitunera ariko nitwemererwa ko zitwarikaho ngo byanditse muri Bibiliya ntaho nzi arongera ati nihe handitse ngo twemererwa ko inyoni zitunera ariko nitwemererwa ko zitwarikaho ni ntaho nzi rwose ati ngaho soma ndasoma ngeze kuri ryera rya amena ngiye kuvuga ngo Yesu yifashe gutya ubona ni nk'ikibuye ngiye kumuturaho ansaba imbabazi nk'ikiranyirire ntiyavugaga yigira gutya ngo ni mubabare no kuvuga iryo zina rya Yesu nyobirwe ntambwira ariko mfata umwanzuro ntirisengesho ngiye kurivuga nararizamutse ni mwami Yesu nyibukira akantu gato keza naba naragukoreye unkureho iki gisuzuguro cy'abadayimoni nzi kutibeshya senza Imana nizere mu izina ryera rya mpita mvuga bava ngo rya Yesu nyivuga ngo Yesu nagiye kubona mbona ijisho rye riratukuye mbona yigiza atya arambwira ngo mureke mbabwire ngiye shitani na muntu wanjye baraje umukozi baraje abana mu rugo barashungere ati mureke mbabwire ikintu nabahoye ngiye shitani rero yavuga ngo ngiye shitani nkumva nashaka no guseka kuko nari ntaraba umurokore ntazi ukuntu ibintu bikora arambwira ngo ikintu nabahoye muri urugo ngo nabahoye ko mwihangana ngo dore nabahagurukije intambara n'umuturanyi ngo nari nzi ko mujya muri polisi mukandega ibintu bigakomera ngo murangije mu muhimbabazi ngo murabireka urya n'igihe shitani babikoze ambwira n'ibindi akajya mbwira turya n'igihe shitani babikoze araje tuvugana twinjire mu nzu wanyu ngewe mu mpumwe yo nkubure ngiye shitani nsohora ibyanjye byose ndigendeye nkabibona nka comedy ariko ndabwo reka numvire murumuna wanjye yaraho ambwira ko Imana impaye ubunani turamuherekeje ati mu mpumweyo ndawumuhaye ibyo yasohoye nibyo mbabwira niwe wabibonaga je sinabibonye yafashe umwe yarya rimwe adasubiza inyuma anaga hanze akibara kunaga hanze ibintu yakuye reba ntareba amaso yahita umweru arambwira ati mama Munyana ati ndakize ntareko abadayimoni bariyoberanye ati ndakize tipfukama ngusengere naho ubwo we pfukama ngusengere arambwira ati ndakize ati ni ryari nini ku isabato nini samedi ati sanga hese nini saa 5 ati yo habakare ati tuba tugiye mu gasata nkasenga nkashima Imana kuko hari ikintu numvise nk'umutwaro kimvuye wati ndakize muri make yaranakijwe n'isengesho ry'abana baraye mu buvumo reka mvuge ngo yarinjiye mu gihe cyo kwemererwamo
yari amaze kwakira gukira koko. Ntabwo twabaye tukigiye gusenga koko, byari amasaha yo gusenga yararengeranye. Ndashima Imana ko uwo munsi yamuhaye agahenge, amara n'igihe rwose ajya ku kazi ari muzima, ntiyongera kugira uburwayi. Mu mwaka wa 2004 yagiye gusengera ahantu bita kwa Mutesi, kuko nari maze igihe kinini sengera mu Itunda. Muri umunange ati ngwino nkwereka ahantu uzajya usengera, wivuni kujya Kabeza mu Nyakabanda hari iruhande rwawe. Turagiye kwa Mutesi, ni pasteur wa Giovannis, iryo torero ni naryo rwose twatorejwemo by'umurimo w'Imana, ndarishimira n'umukozi wayo. Turagenda tuhageze, nyinjira kwa Mutesi muri Giovannis bashengeraga ahantu bakiri icyumba bataraba itorero bita kwa Mashyaka. Minjiye Mutesi atumva ko Uwiteka Imana ivuganye nawe. Imana yavuze ngo kera wari umuririmbyi none ntukiririmba. Ibyo binejeje shitani. Ati Imana irambwiye ngo ubu tuvugane injira mu murimo wayo uririmbe, nuririmba abadayimoni bari mu rugo iwanyu barahunga. Ko umutima nicyo cyoroshye. Yaba mupfumu yari kuntuma ihene zingahe cyangwa amafaranga ngahe, ninzagukorera Mana. Kuririmba umugabo agakira ndabikora pe. Naturukaga Karuma nkajya gusengera mu Nyakabanda. Nyine yari atarakira ngafata imbaraga zimuzana mu rusengero, ariko ari muzima ajya ku kazi. Nkagenda igihe kimwe umwana w'umukobwa nari mfite yari afite imyaka 3, Munyana arambwira ngo ariko mama, oya abwira papa we ngo ariko papa, ngo mamaza yavuze ijambo munani nka marayika kurivuze. Aravuga ngo mama azajya ahora ajya yijyana kusenga ngo wenyine ngo nk'umupfakazi. Umwana w'imyaka 3 kumenya ijambo umupfakazi byarandenze. None habivuze abivuga se andi ruhande. Aravuga ngo mama azajya ahora yijyana ngo papa, ngo mama azajya ahora yijyana gusenga ngo wenyine nk'umupfakazi, ngo wakongera ukaduterera ipasi, kuko iyo twajyaga mu isabato cya gusenga niwe waduteraga ipasi. Wakongeye tukajyana gusenga. Papa yaratangaye, mbona kanuriye umwana ariko arabanza arandeba ngo arebe ko atari nge umwoheje ngo navuga ijambo umupfakazi. Akana k'imyaka 3 arambwira ngo Munya ngo ejo tuzajyana. Niko byagenze, yabibwiraga ari samedi, dimanche yarabyutsa dutera ipasi ati hantu ujya turajyana gusenga. Turajyanye mu Nyakabanda. Tugeze ariko Imana ikaba yarambwiye ati umugabo wazakizwa no gusenga. Mutesi pasteur arambwira ati igihe kimwe muzazana mufatanya agatoki ku kandi, nariko Mana we imyaka ibaye 6-7 nazana nawe se. Niko kuntu byagenze. Yumviye reka mbwe marayika w'Imana avugiye mu mwana, abyuka tujyana gusenga. Tuhageze yinjiye kandi yari umudventiste, yewe yanavugiye igitwe. Twinjiye mu rusengero ngiye kubona mbona yatse umuntu agapapuro yandikaho ko ashaka gushima Imana. Barakamuhaye. Ayageze imbere y'abana ati abana banjye nibaze, baraje. Ati na mukuru wabo ari we mama wabo nazi, nanjye ndaje. Duhagaze twese ku gatuti. Aravuga ati ndashima Imana yo mu ijuru ko nakize. Ariko ubwo nasengeye kwa Mutesi, ngeze mu murimo w'Imana nahise mbu muririmbyi muri korali yitwaga Beraka, nkaba n'umwinginzi. Sinasibaga umurimo w'Imana. Iyo naburaga n'itike navaga Karuma n'amaguru, Kimisagara hose Electrogaze n'amaguru no mu Nyakabanda, nkongera nkataha. Ariko nshaka ko Imana nibona maze kwemerwa izanyiriza umugabo. Ibyo bintu byari byoroshye kuruta gutamba ibindi bitambo ndetse by'abapfapfa. Shima Imana rero ko icyo gihe twabaga twabuza amatike ikanshoboza kugera ku murimo w'Imana. Yinjiye Mutesi umunsi umwe arambwira ati mama Munya, ati turashaka gusura ku cyumweru. Mutware yari ataraza, ni karibu. Abaziterana ati ni bande bamperekeza. Habonetse abantu 22 barimo dirije wa korali yanjye. Araza ku cyumweru. Ndataha bimbwiye kwa gatatu ngo Mutware nejo dufite abashyitsi. Nakundaga kumuhamiriza. Bene data nujya mu bintu ujye uhamya. Satani ajya twisingiraho kuko tudahamya. Inshuro nyinshi kujya gusenga wihishije, hamiriza Umutware kusenga nawe amenye ko ugiye gusenga. Jewe iyo najyaga gusenga nawe mubwiraga, iyo najyaga mu Itunda nawe bimubwiraga. Hari n'umunsi umwe yambwiye ngo ariko ayo masengesho ukora ngo wiyiriza ubusa, ngo buriya busengesho ukora ngo njye usenze ngo ndashya ngo numva buntwika. Utubani ntacyo. Hari n'umunsi umwe rwose napanze amasengesho y'iminsi 3 ndayasenga umunsi wa mbere, senga umunsi wa kabiri, ku munsi wa gatatu yaraje atumva nkubwire madamu, hamagara muri umuna wawe nanjye mpamagare mushiki wanjye, ubu tuvugana turatandukanye. Nidupfuye iki se? Ati kwiyiriza ubusa dore uko asigaye ngana yarananutse, bazagira ngo simpaha. Ngewe sinzongera, ntabwo nshaka amasengesho yawe ukora urasenga ngashya. Ndamubwira nti ndeke gusenga. Ati numva nkubwire papa Munya, ni ndeka gusenga ndahita ninyuka ibyo abandi bagore bose batinyuka. Nta nzoka nawe navuka ndahita nzinywa, nindeka gusenga ndahita nk'itabi nk'abandi. N'ubuzima bwanjye no gusenga sinareka gusenga. Yumvise mbivuze, muri we havugiyemo ijwi ry'umugore ari umuntu w'umugabo. Aravuga yigirana gutya ko jewe se nigeze nkubuza gusenga. Nabone ceceka mu izina rya Yesu, kuko numvaga no mudayima umuvugiyemo.
fata umwanzuro ntuwite. Anyicishije amasengesho y'iminsi 3 nuko nayasenze nanabimubwiye, none ngiye kujya nyakora rwihishwa na n'ikimenyetso kizangaragaraho ko niyirije. Ngiye kujya nyasenga ntazajya amenya ko niyirije. Natangiye gusenga nk'abanyabwenge nakwiyiriza ntabimenye, ariko kandi akabimbwira ati ngubwa nabi ndabimenye yo wasenze, yarazi kurondora. Rero igihe cyarageze kwa Mutesi amaze kwandika ati ndashima Imana, ageze imbere Mutesi nako abwira abantu ati tujye Karurumu, baraza. Bageze mu rugo na dirije abari abantu 22, ngira umutware ntejo mfite abashyitsi atakiri 10,000 uzabakire. Byari ibya kera 2004 yabagara amafaranga menshi. Naragenda haha ndateka ndetse havuyemo igaze ya fanta. Arangije nagumye mu rugo mbona barahansanze. Mutesi abaza abantu bari kumwe akinjira muri jaridi wacu mu busitani ati ese murabona iki? Bati ntacyo. Ati nta kintu mubona? Bati ntacyo. Ati genda kubona muri kostara mu nzugi mu madirishya ari gusohokamo ibimeze nk'amavubi, bimeze nk'ibivumvura. Ati hari ibintu Imana ikoze atabadayimoni ibirenge gusa gukandagira hano hari abadayimoni bagize gute basohotse. Bibiri iravuga mu gitabo cya Nahumi igice cya 2 ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza. Burya umukozi w'Imana yakandagiye iwawe hari ibipfata atiriwe navuze ngo Mwami Yesu. Ibyo nabibonye icyo gihe. Aravuga ati ibirenge gusa gukandagiye abadayimoni barasohotse. Ati ariko twinjire mu nzu dusengere n'abari mu muntu. Barinjiye. Nabaye nkubabaye kuko nari umunyamubiri icyo gihe nari narakizwa neza cyane. Abwira dirija ngo dirija ngo bare gutera isengesho. Dirija arasenga. Asenze nabaye nkushinye mu mutwe ndavuga nti ubonye umuhanuzi yari usenga namwe mujya mubigira ukajya ahantu ushaka ko umukozi w'Imana agira icyo akora. Yarasenze buriya Elisa kwa Nama ni kwa Elisa yagezeyo ngo yumva ari bufate ibiganza arambike mu bibembe bikire arembarembye intoki. Yumvaga Elisa nashyiriyeho ibiganza aribwo ari bukire ibibembe. Nanjye rero nanjye nani nka Elisa ariko nka Nama ni kwa Elisa. Dirija ateye isengesho narababaye n'iyo pastor ari uritere ariko akivuga ngo amen. Ijwi ry'Imana ritari imanuka ati nimwumve uko Uwiteka Imana ivuganye nawe. Ubu tuvugana Imana yavuze ngo uburwayi burahira burangije. Papa Munyana Imana iguhaye ibitotsi ikimenyetso kuri ibyo. Iri joro abadayimoni bari aha bose basohotse uraryamusinzira. Ntabwo yajyaga asinzira. Yaragakanuye kubyo na Berisi iri mu mwana yarayubikaga. Namubaza ntuakora ibiki? Ati ndakora isuku. Nuko ati ikimenyetso kuri ibyo nuko iri joro aryamusinzira. Ati ikindi Imana irambwiye ngo uzaba umukozi wawe. Ikindi Imana irambwiye ngo ishyize ibuye ry'ifatizo aha n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora kuko igihe kizagera hubakwe umurimo w'Imana. Ati ijwi ry'Imana irambwiye ngo igihe kizagera bagusukaho amavuta uzaba umushumba. Ndashima Imana ko ibyo yamubwiraga ibi munsi ari byo duhagazemo. Imana itugiriye neza. Yararitswe na Munyana icyo gihe aratangira akijwe twese dusengeye muri Jovanisi. Nsatira umusozo rero ku itariki 3 z'ukwezi kwa 8 Pastor Mutesi yohereje abantu igabata aravuga ati mujye kwa Papa Munyana mwemeze ko kirari icyumba, ni icyumba cy'urusengero, ni icyumba kizwi. Ahubwo kubw'itegeko ry'umushumba mbona batangiye kuzana n'ibiseke dutangira guturisha, dutangira umurimo w'Imana iwacu duhakora icyumba gutyo bidaturutse mu bushake bwacu, bidaturutse mu by'iki gihe ngo abantu bishakira iby'abahubwo umushumba yohereje intumwa ziturutse ku cyicaro Jovanisi ati nimwihute mwemeze umurimo w'Imana hariya bajye bahasengera. Dutangira gusengera mu rugo mu cyumba igabata gutyo. Igihe rero cyarageze cya cyumba nicyo cyavuyemo itorero. Ndashima Imana ko icyumba cyavuyemo itorero. Igihe cyashyizweho cy'Imana kigeze bamusutseho amavuta. Ubu ni umupasitoro yarasengiwe. Ndashima Imana yakoze ibyo. Ubuhamya bwanjye bwa rubwo Yesu aduhana umugisha. Aha urakoze cyane inshuti y'Imana. Murabyiyumviye umudamu urubavu rwe ibyavuze. Rwose Imana igumugisha. Ariko hagati aho yenda umutware wa kugira ngo tumuhe umwanya nawe aruhuke cyangwa se yinegura tubwire izo nzira uko byagenze. Hagati aho uwo mugabo akimara kuza wamwakirite wumvishe ko agiye kugira gute? Wumvishe ko ari umuhehesi we wabyiyumvishe mute n'umugabo adahari? Ntabwo nabyizeye. Ntabwo nizeye ko ari umukozi w'Imana. Ariko hamwe no gusenga mbwira ati Imana irantumye kandi rampa ubutumwa saa 9 ndavuze nti reka mbyubahe mpfa kuba ntari ikimuga nankoraho ndavuze induru kuko ruzi wari utaranakizwa. Nari ntarakizwa sinizeye ko ari umukozi w'Imana nabyemeye saa 9 mbwiye anshushanyirije uko ateye n'amasoso. Wumva guri gutakire nde? Uwiteka. Nose Uwiteka ka utari umuzi ko cyagiye watubwiye uti wumvaga umuntu aje akubwira gutya ariko ntubisobanukirwe. Wumvaga kari gutabara mutari kumwe kandi utamureba. Ariko icyo nayo nizeye nakivuze mu buhamya ko numvaga ndi buvuze n'induru ntari ikimuka. Imana igumugisha rero. Urabyiyumviye
nawe wagira impano yo kwihangana ndetse irenzeho kuko kwihangana bitera kunesha, kwihangana bitera kunesha. Niyo mpamvu n'ijambo ritubwira ngo mwubonye uburyo ki Yobu ibyo aherutse kugirirwa, ngo kuko yagaragaje kwihangana ko ibintu byose bimushiraho, amatungo aragenda, abana bamushiraho ndetse n'ibindi byinshi. Ariko Yobu aravuga ngo sinzikuraho ubunyangamugayo bwanjye, sinkaze kuzikuraho ubunyangamugayo bwanjye kandi ngo nzahora nyiringira. Nibwo yavuze ngo yanyihishe iburyo ndayibura, ibumoso ndayibura, inyuma ndayibura, n'imbere nayishakiraga naho ndayibuze. Atariko nubwo inyihishe ariko irandeba. Uyu mubyeyi nawe rero yamwihishe imureba, ariko ntiyava kucyo yiringiye ngo yatarakizwa neza, atarabyumva neza, ariko agira kwizera kuri muri we. Nawe rero gira kwizera muvandimwe, urabyumviye. Tugiye kugira mu kanya twumve n'uriya mupapa, tumubaze uko byari bimeze, tumubaze nuko yabibonaga, tumubaze nuko yabigenzaga. Ariko umudayimani umugisha, ikintu cyo kwihangana nshuti yanjye kigira intego, kuko niwo muti wa byose. Papa mujyana singukoze mu ruhara kuko undusha ubukuru, cyangwa se ikiri muri ngisho kurusha ubukuru, ariko mu myaka ntabwo tungana, urandutsa. Ndagira ngo baze kabaze ko matsiko, nawe tubwire utese byari bimeze gute, wumvaga bimeze gute? Ese uwo muntu wagukoreshaga nuko wajya gukurandura jaride ndetse ukarandura ukumva ko gukora amasuku bikaza mpuze z'abana n'ibiki, ukabyubika ukumva ko gukora amasuku, wabonaga bimeze gute? Murakoze cyane. Nanjye ndabashimye kubwo buhamya mwateze amatwi mutwumva. Ntabwo ari twe turimo kwiyerekana, ahubwo turavuga imbaraga z'Imana. Rero ndashimira Imana yashoboje madamu kunyihanganira igihe nari mu kibazo. Ubundi ubu buhamya nyarumva abantu batanga ubuhamya bagasa nk'ababara umucanga wo ku nyanja, ariko ibababwiye ni bimwe by'ingenzi. Hari n'ibindi atababwiye, ariko umuntu ashobora kuza tukaganira nawe tukabimubwira turi kumwe. Rero nk'uko muvandimwe ambajije ati wabyumva gute, ikintu cyatumye mbwira madame nti ngwino umfashe dutanga ubuhamya, ni uko jye nari ndwaye wari muzima. Rero ari njye ubutanze adahari, byaba ari ibintu bimwe Aniseta avuga by'ibicupuri y'ibipapirano byo kugira ngo wenda mutwemere cyangwa twiyerekane. Ariko nyir'umupfu niwe ujya hanuka. Ni ukuvuga ngo kuko yandwaje niwe wari ufite ukuri kuzuye no kundusha jyewe, kuko hari aho nabaga nacanganyikiwe. Hari ubwo nabaga nacanganyikiwe. Burya umusazi hari igihe ageramo akagira akenge, ariko hakabaho n'ikindi gihe nyine akenge kagenda akagira ibintu bimeze nk'amayerekwa. Nibwo bwa bundi mubona umusazi mu muhanda agenda avuga, agenda atongana. Burya abantu abatonganya babareba. Rero iyo najyaga muri iyo si yo gutakaza ubuzima, ntabwo nabaga ndeba iby'ubwenge bw'abazima. Niyo mpamvu rero madamu we nemeye ko aba ari aha kugira ngo avuge igihe nabaga ndi muri iyo si gusa nta kanyenyeri k'ubwenge mfite. Noneho kugira ngo nanjye igihe nabaga mpawe agahenge ko kuba muzima, nanjye mvuge ibyo muri urwo ruhande. Niyo mpamvu rero mutureba hano turi babiri. Rero Imana ibaha umugisha. Nk'uko rero umuvandimwe ambajije ati wabyumva gute, nabyumvaga nabi. Umuntu aba ameze nabi, ababona ibintu, babona abantu bambaye ubusa, babona ibisimba biteye ubwoba, ababona abantu bamuhamagara, mbega byinshi. Nk'uko nabonaga abasirikare, nkabona ninjye bahiga baje kunyica kandi badahari. Nabibwira umuntu yavuga ati ntabwo mbona, nkumva ndababaye. Amaso uba ufite yuko nyine wagiye mu yindi si, yaba areba ibyo bintu bimeze nka filime, ariko umuzima atabona. Rero ibyo bibazo byose nagize byo kugira icyo kibazo, hari abantu bakundaga kuza bakavuga batari ko bari abaroze, ninde wakuroze, kugira ngo bumve ko mvuga izina ry'umuturanyi wenda baba warandoze cyangwa n'iki. Ariko ndashimira Imana yuko twarinze turangiza icyo kigeragezo nta zina ry'umuturanyi rije mu kanwa kacu tuvuga ngo niwe wakoze ibyo ngibyo. Rero aho naho Imana yari ahagaze kugira ngo irinde ijambo ryayo. Rero mu magambo make, kera ntaramera gutyo nyine umudivantiste, ndi umusore mutoya nsoma Bibiliya,
najyaga ntangazwa n'ukuntu n'igitekerezo kimwe cyabaga muri Bibiliya. Ibi ngiye kubibabwira kubera ko hari igihe icyo utinya ari cyo ubona. Noneho nasomaga igitekerezo cy'umwami Nebukadinezari ukuntu ngo yubatse Babuloni, yarangiza akavuga ngo ngiye Babuloni yanjye niyubakiye ubwanjye, nta nkunga yindi, mbega n'ubwenge bwanjye. Iryo jambo rero rivuze nibwo Imana yamurakariye kubera ubwo bwibone bukabije, irangije ngo imuha gusara. Arasara imyaka 7, aragenda ajya mu ishyamba arisha nk'inyamaswa. Niryo somo muri Bibiliya natindagaho nk'ubwo buranyishe. Ariko nshuti zanjye, ndashaka kubabwira ko iyo myaka Nebukadinezari yamaze ariyo namaze nanjye. Ese kuki narwaye ahubwo? Uwambazaga nako kantu yaza kukambaza. Impamvu narwaye natatiye igihango cy'Uwiteka. Navuye mu murongo w'agakiza. Nibagiwe aho Imana yankuye. Ibyo byose byabaye nyuma y'intambara. Nyuma y'intambara rero naradabagiye. Nyuma y'intambara nagiye mu biganiro bibi. Nyuma y'intambara nanyweye inzoka kandi ntarazinywaga. Nyuma y'intambara nakoze ibibi bidakorwa, njya mu nteko y'abaneguranyi, bya bintu byose ijambo ry'Imana rizira. Rero kuko Imana ifuha ituma military police zayo nizo zari zangize gutyo. Iyo umusirikare yadizatinze military police ikamubona, ubwo imufata nk'ufatado w'igihugu. Ni muri urwo rwego rero. Noneho kuko Nebukadinezari yari yabaye umwibone, yibagiwe ko Imana ariyo ishyiraho abamikana bakuraho, nanjye ni nako nari nibagiwe ahantu Imana igeze ko ari ihangejeje. Nanjye rero ubwibone bwari buzamutse kuko icyubahiro cyayo itazajya undi irankosora. Nibwo rero nisangaga n'ubwo burwayi. Imana itugire neza cyane. Narakomeje rero nsoma ijambo ry'Imana, reka madamu adusomere mu ijambo ry'Imana riboneka mu Gutegeka kwa 2 ibice 28. Abantu njya mbona bitetesha mu by'Imana, bakumva ngo Imana ntiyica, ngo Imana ngo igira imbabazi nyinshi, ukumva abantu barimo kwigira ukuntu ntazi. Ariko igira imbabazi ariko igira n'amahane. Igira imbabazi ariko iranarakara. Yesu yigeze yinjira mu rusengero, asangamo abatubuzi, asanga abantu bavunjaga bacurizagamo kandi ari inzu yo kuramirizamo Imana, ararwana abatera imigeri, ikintu atari yarigeze akora kubera ifuwe ry'inzu ya se. Rero bivuga ngo natwe iyi no nzu ya se ariyo mibiri yacu dushyizemo ibitagira umumaro kandi twarigeze tuyimuha. Mwene data niwe wavuze ngo Imana irambiwe gukodesha. Abantu barayikodeshereje, bashobora kuba barambuye na nyirinzu, noneho nyirinzu agahapiriya Imana. Icyo nacyo nyongereho. Rero no kuvuga ngo nanjye mu buryo nari narakirema agakiza nari nakodeshereje Imana. Iyo ukodesha rero iyo nzu ntabwo iba ari yawe. None igihe kigeze uko nakodeshereje Imana, Imana bayapiriya isohoka muri yanzu. Nibwo rero hinjiragamo ibindi. Hinjiyemo ibindi rero mpita nsara. Kugira ngo rero inkosore neza, injyana ku ishuri nk'iryo yajyanye mu Nebukadinezari, injyana aho mu ishyamba, ifata guverinoma nayoboraga ari rwo rugo rwanjye, ishyiraho uburinzi bwayo, ifata abaministiri arizo nshuti, ifata ibyo nayishingikirijeho byose byangira akamaro, irabirinda ariko ntahari mu kimbo cy'uko yarinze leta Nebukadinezari yayoboraga. Rero ngo Nebukadinezari ashubije ubwenge ku gihe, nibwo yagize gute, yamenye ko hejuru ye hari Imana kandi Imana ariyo mwami kuruta abami bose bo mu isi. Reka rero dusomere iri jambo mwumvi. Gutegeka kwa 2 igice cya 28 umurongo wa 28 haranditse ngo Uwiteka azaguteza ibisazi n'ubuhumyi n'ubuhungete. Uwo ni shitani. Uwo ni shitani ubiguteza. No Uwiteka. Ijambo ry'Imana yavuga ngo nitwemera tukumvira tuzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nitwanga tukagoma inkota y'Uwiteka izaturya. Bivuga ngo rero Imana iteza ibisazi, Imana iteza ibirwara, ibi by'ibikatu bya kirimbuzi. Burya Imana yohereje indwara, abaganga bose baracanganyikirwa bakobwa icyo gukora. Ni corona Imana niyo ifiteho ubushobozi. Rero bivuga ngo mwene data mwikwidabagiza muri uru rugendo. Niba ushaka gukizwa kizwa umaramaze, niba ushaka gukizwa neza erura, niba utabishaka jya ku ruhande, kuko Imana ishobora no guteza ibisazi ugasara, ugakuramo imyenda bakajya bakubona utoragura amashashi.
urakoze cyane. Papa Munyana rwose nakubwiye ngo ntabwo nagukora mu ruhanga kuko ndusha ubukuru, ariko mu myaka ushobora kundi utari kukiri muri njye tugisangiye. Yego. Ndi umusizi wayo kandi yasize insigasiye isiga insego y'icyo ngomba gusagiza abandi. Yego. Reka nongere numve umukenyezi wawe urubavu rwawe rudusubire mu ijambo ryonyine turyumve neza, kuko Imana kubavuga ngo Satani niwe uteza ikibazo kandi Imana ariyo yicikanagiza igashyira kuzimu igakurayo. Reka twumve koko ijambo niba ntibibeshya ariko erega ntabwo uciye mu ijambo nanjye, ubu nibwo bwabuki bw'ubuhura tubabwira batigeze barya. Abantu ntabwo bigeze babwizwa ukuri, bageze mu idini bigishwa iby'idini ntibiga Imana. Niyo mpamvu rero umuntu usanga yitetesha anagenda uko yishakiye. Ariko ububuki iyo babumenya mbere ntabwo ibitubaho byose byajya bibonaho biri. Ngaho rero ababuboneye igihe nibaburye babunyunyuze, kuko narabwiye ko nta n'umuzinga w'ubuhura ubaho kandi nta n'ubuki muri iki gihugu bw'ubuhura wajya ku masoko yabo. Reka umudamu yongere adusomere uyu murongo wavugaga twumve ko Itegeka kwa 2 igice